again. Open up. Ntago ariko buri gihe ingendo zose za esanseri zirangira gutya, kubera ko mu gihe ufungiranye muri aka kumba ka metero imwe ushobora kwisanga mu bibazo utigeze uteganya uwo munsi, bityo ubwonko bwawe ntibuhite bubasha kubyakira kuko uba udatuje. Ariko mu gihe ugituje nicyo gihe ngo nkwigishe uburyo ushobora kurokoka mu gihe uri muri esanseri ikaramuka iguye. Esanseri yo mu nyubako iringaniye nibura ishobora gukora amasaha 10 ku munsi, ikaba yakora ingendo zisaga 400,000 ku mwaka. Niba ufite firigo bishobora kungana n'inshuro wayifunguye mu gihe twari turi muri lockdown. Kuba wahera muri esanseri ntago ari ibintu bidasanzwe, kubera yuko bibaho nibura rimwe mu ngendo 5,000 ikora. Gusa nyizera nta kintu giteye ubwoba nko kwisanga muri esanseri irimo iragwa, ariko nerera idakunze kubaho kuko ibaho inshuro nkeya mu mamiliyoni y'ingendo ikora. Ariko se mu gihe wisanze muri situation nk'iyi ngiyi ushobora kwikiza wowe ubwawe usimbuka mu kirere cyangwa ujya hasi cyane mu buryo bushoboka? Kubw'amahirwe tugufitiye tipu 4 zishobora kuba zagufasha gusohokamo uri muzima. Icya mbere, ntugasimbuke. Hari teori ivuga yuko iyo usimbutse mu gihe cya nyacyo esanseri igiye kwikubita kuri floor bikugabanyiriza umuvuduko n'uburyo wari kugwamo. Ariko ibi nabyo ugomba kubikora mu gihe esanseri igiye kugera kuri floor ya nyuma. Rero nuramuka usimbutse nabwo uzasimbuke mu gihe cya nyacyo kandi ubikore vuba vuba cyane ku muvuduko wo hejuru. Ariko niba warabonye Superman ntuzagerageze kumwigana. Ntugahagarare ahantu hamwe ngo wifate wikomeze wowe ubwawe, kubera ko ibi ntibishobora kugukiza. Impamvu ni uko mu gihe esanseri irimo iramanuka igwa hasi, wowe uyirimo ndetse nayo muhura n'icyo bita gravity acceleration. Ibyo bituma ibiro byawe byiyongera bikikuba kabiri ku byo usanzwe ufite. Rero amaguru yawe ntago aba agishoboye kuba yafata umubiri wawe wose, ndetse n'umutwe wawe ubwawo uba waremeye cyane ku buryo ijosi ridashobora kuwufata. Hanyuma tumaze kubona ibyo utagomba gukora muri esanseri mu gihe irimo iragwa, reka tunarebe noneho icyo ushobora gukora kugira ngo ube wakiza ubuzima bwawe. Ibi bituzana kuri tipu ya 3, ryama hasi. Gerageza gushaka igice cy'umubiri wawe gifite ibinure byinshi aricyo ushyira hasi kuri floor. Ibi bizagufasha kuba byarinda ingaruka zagera ku bindi bice by'umubiri wawe, ndetse binakongerera amahirwe yo kuba warokoka ugasohoka muri esanseri uri muzima. Gusa ntuzibagirwe kuba warinda umutwe wawe ukoresheje amaboko kugira ngo utagera hasi ukangirika. Tipu ya 4, ntukistress. Mu gihe ukimara gukandira buto ugatangira urugendo rwawe, amahirwe yo kugera aho ugiye aba ari menshi cyane, kubera yuko na esanseri zigezweho zisigaye zifite umwanya utekanye wagufasha mu gihe habayeho agisida nk'iyi ngiyi. Ikindi kandi mu gihe bibayeho yuko insinga zose ziyifashe zicika, hari electromagnetic zishobora kuba zayifata ikaba itakikubita hasi. Wibuke kurokoka esanseri irimo iragwa birashoboka, nubwo mu 1945 bitashobokaga, ariko igihe habaga impanuka ku nyubako ya Empire State, hari umugore wari uri muri esanseri yamanutse muri floor 75 agera hasi, ariko yari yavunitse amagufa makeya gusa. Rero ntukistress, ushobora gusohoka muri esanseri uri muzima, cyane yuko turi hano kuba twagufasha kuba wamenya uko wakirinda n'izindi mpanuka nyinshi zitandukanye. Iyi ni Trumpet TV, nge ni Warden the Great. Ndagushishikariza gukora subscribe, ugakora like,
sheya, ukadusigira na komenti, hanyuma ugakomeza kubana natwe kuri iyi Trumpet TV. Murakoze.